Karibu kuri Reliable to You Ministries cyangwa se RTY mu magambo ahinnye. Njyewe ndi Norbert. Ikigamijwe hano ni ukwamamaza Kristo, ni Kristo gusa twamamaza, tubwira abantu ko ari we agakiza kabonerwamo. So amagambo yose avugirwa hano, ibiganiro byose bikorerwa hano ni ukugira ngo birusheho kuguhishurira Kristo wowe unkurikiye. Kandi ndagusengera kugira ngo ibyo tuvuga byose bikugirire umumaro, biguhishurire Kristo kurushaho. So ibintu maze iminsi nshaka ko tuganira ni ibintu maze iminsi niga, maze iminsi nsoma, nanjye bimfasha gusobanukirwa Bibiliya neza, bimfasha kumenya ibyo nizera, bimfasha gukomera mu byo nizera. Ndashaka ko dutangira kuganira ku kintu cyitwa amateka y'itorero ryo hambere cyangwa se the history of the early church. So turashaka kugira ngo tujye mu mateka turebe ese abatubanjirije bizeraga iki. Noneho nitumara kubimenya neza bizarushaho bizatugirira akamaro kenshi cyane. Akamaro ka mbere, umumaro wa mbere bizatugirira ni ukurushaho gusobanukirwa Bibiliya. Ntidusome Bibiliya hanze y'ibyo wayanditse yaragamije kutumenya cyangwa se out of context. So hari akamaro kenshi kumenya amateka y'itorero ryo hambere bizatugirira. Ariko nabisamarizinze mu ngingo nk'eshanu. Iya mbere ni uko kumenya amateka y'itorero ryo hambere bizadufasha gusobanukirwa Bibiliya birushijeho. Donc nimenya amateka abakristo bo hambere bari babayeho, uko context barimo icyo gihe, bizamfasha kumenya ese Paulo yandikira Abagalatiya kuki yabandikiye muri iriya tone yabandikiyemo akoresha ijwi nk'iryo yakoreshaga, agakoresha amagambo nk'ayo yakoreshaga. Ese kuki Petero yanditse urwandiko rwa mbere agakoresha tone nk'iyo yakoresheje, urwandiko rwa kabiri amagambo yakoresheje. Ese Yakobo, ba Yohana, ibyahishuwe babyanditse bari he, bimeze bite, ibintu nk'ibyo. Noneho na nyuma yaho tuzarushaho gusobanukirwa n'inyigisho uko nyuma ya Kristo amaze gupfa, uko intumwa zakoze Kristo amaze gupfa no kuzuka no gusubira mu ijuru. Ese byagiye bite kugeza uyu munsi. Ariko muri mu itangiriro cyangwa se mu gice cya mbere ndashaka kubabwira amateka y'itorero ryo hambere uhereye mbere ya Kristo, mbere y'uko Kristo yerekanwa kugeza mu kinyejana cya 4. So tuzageza nko ku ngoma y'umwami Constantine. Noneho nyuma Imana nitugirira ubuntu cyangwa se nitugira amahirwe yo kubikomeza, twazahera mu kinyejana cya 5 tukareba mu kinyejana cya 5 ko byagenze, n'icya 6 ubwo Islam yazagamo, tugakomeza tukagera kuri Reformation. Ariko aho ni ibya nyuma. So gusobanukirwa amateka yose bizadufasha gusobanukirwa icyo Bibiliya yigisha. Kumenya gusobanukirwa donc inyigisho za Bibiliya twazisoma tukazisobanukirwa within the context umwanditsi wa Bibiliya yabivuzemo ibyo yavugaga. Icya kabiri nuko gusobanukirwa amateka y'abatubanjirije, y'intwari zo kwizera zatubanjirije, abakristo ba mbere batubanjirije, bishimangira bya byiringiro nanone dufite muri twebwe nk'abakristo. Bishimangira bya byiringiro by'uko ibyo twizera ari ukuri, kuko tuzabona ko hari abagabo babyizeye ndetse bakabitangira ubuzima, kandi bari abagabo b'abanyabwenge b'icyubahiro bafite ubuhamya bwiza. So gusobanukirwa amateka biduhereza optimism, tukamenya yuko hari abandi bizeye nk'ibyo twizeraga kandi babayeho ubuzima bwiza bufite ibibuhamya. Iyo ni ingingo ya kabiri. Iya gatatu, amateka y'itorero ubundi ni igihamya cy'ukuntu Imana ikorana n'abantu ndetse igakorera mu bantu. So mu kwiga amateka tuzabona uburyo Imana ikorana n'abantu, igakorera mu bantu, yakoranye n'abatubanjirije, ikabikorana natwe uyu munsi, kandi umurimo wayo idukoreramo, umurimo wayo muri twe ukaba ari umurimo ukomeje, ari umurimo uduhesha amahoro, ari umurimo wo kwizerwa.
so biduhereza donc biduha gusobanukirwa byimbitse. Iyo ni ingingo ya gatatu. Ikindi cya kane, kwiga amateka bidufasha kubona abandi bantu bari bafite amatsiko yo kumenya Kristo nk'uko natwe tuyafite. Donc tuzareba hari abagabo bari bafite amatsiko yo kumenya Kristo nk'uko natwe tuyafite. Ese noneho aya matsiko yo nyota yo kumenya, iyo bagiraga inyota yo kumenya babigenzaga gute? Donc ni ukugira ngo natwe tubigireho, tubashe gukora nk'uko bakoze, kubimitating. Ikindi cya nyuma ariyo ngingo ya gatanu, amateka y'itorero ari interesting, ateye amatsiko, kuyamenya ni byiza cyane. Ariko noneho mbahereza disclaimer, ntabwo nize theology, so ni umuntu uri interested mu iyobokamana, ariko nta yobokamana nize, ni gakeya. Ibyo tuzaganira byose nibyo nsoma, nibyo nsoma hirya no hino, nibyo shakisha, ariko ntabwo nize theology. So ibyo ntibivuga rero, reka mbabwire aho tuzibanda cyane, cyangwa se aho tuzakora materiel tuzakoresha mu kwiga amateka y'itorero ryo hambere. Mu kwiga amateka y'itorero ryo hambere, hari igitabo nzifashisha, aricyo maze iminsi nsoma, na n'ubu nkisoma, kuko ni igitabo kinini cyane. Ni igitabo cyitwa The History of the Early Church, cyangwa se amateka y'itorero ryo hambere, cyanditswe n'umugabo witwa Eusebius. So sinzi abazi amateka y'itorero, uyu mugabo witwa Eusebius, hari ba Eusebius benshi. Hari Eusebius wa Caesarea, hari na Eusebius wa Nicomedia, I think Nicodemia, Eusebius mvuga ni Eusebius of Caesarea, cyangwa se Eusebius wa Caesarea, ariwe benshi abakristo benshi, cyangwa se abantu bize amateka y'itorero bafata nk'umuntu wa mbere wanditse amateka y'itorero ahamye, cyangwa se ari reliable. We yanditse amateka y'itorero ryo hambere uhereye kuri Kristo ukageza mu kinyejana cya 4. Uwo niwe mvuga, ni Eusebius of Caesarea, cyangwa se Eusebius wa Caesarea. Caesarea ni hamwe batubwira mu byakozwe n'intumwa igice cya 10, hari nko ku murongo wa 23. Donc wasoma igice cya 10 cyose. Caesarea batubwira niho Cornelius yari atuye, umwe marayika abonekeye Petero, akamubwira ko ajya kumubwiriza ubutumwa bwiza. So tukabona mu byakozwe n'intumwa, Cornelius yakira ubutumwa bwiza nk'umunyamahanga, we n'inzu ye yose. Aho ngaho rero i Caesarea niho uyu Eusebius umunyamateka yavukiye. Ntabwo tuzi neza niba ariho yavukiye, ariko abanyamateka benshi bavuga ko ariho yavukiye, ahagana mu mwaka wa 260, hagati ya 260 na 265. So uyu mugabo rero witwa Eusebius, mbabwiyeho muri make uwo ari we. Yabaye of course yabaye musenyeri wa Caesarea ahagana muri 313 gutyo. So igihe tuzabirebaho tuzagera aho ngaho, naba ntarutse. Ariko yari bishop wa Caesarea, cyangwa se musenyeri wa Caesarea. Noneho ni nawe muntu wa mbere wanditse amateka y'itorero, agafata umwanya akandika amateka y'itorero. So uyu yari muntu ki rero, nta bintu byinshi tumuziho keretse ibiri mu nzandiko ze, of course mu nyandiko ze, kuko iki gitabo ntabwo ari cyo yanditse gusa, hari ibindi bitabo yanditse. Kuko uyu mugabo yari apologist, cyangwa se umuntu udefanda ibyo yizera, nkuko ijambo ry'Imana ritubwira muri ngira ngo ni muri Petero wa mbere na Petero wa kabiri igice cya 3, tugira ngo duhore twiteguye gusubiza umuntu wese tubajije impamvu z'ibyo twiringiye muri Kristo Yesu. So uyu mugabo yaradefandaga kwizera kwa Gikristo, so ari byo twita apologetics. Noneho akanerekana uburyo donc ubukristo, cyangwa se imyemerere ya Gikristo ariyo myemerere ihamye, iyindi nta kamaro ifite.
aho ibyo twakwita polemics. So ni ukuvuga ngo yafataga imyizerere ye akayikoresha kwerekana ko iyindi myizerere atari yo. So uyu mugabo rero ubundi iyo usomye usanga baramwitaga Eusebius Pamphilus, kuko Pamphilus yari umwigisha we cyangwa se mentor sinzi mu Kinyarwanda ariko ni nk'umwigisha, donc ni nk'umwigisha we, nk'uko tuzi ko Paulo mu byakozwe n'intumwa yigishijwe na Gamaliel. So n'uyu mugabo yari yigishijwe na Pamphilus. Pamphilus yari yarigishijwe n'umugabo witwa Origen, tuzabibona mu mateka, nzababwira abagabo bose icyo tubaziho. So aba bagabo donc zari inyigisho, bari abantu b'abakristo bahamye ariko nanone b'abanyabwenge. So uyu mugabo rero yandika amateka y'itorero ryo hambere. Igitabo cye rero nicyo turi bukoreshe, gifite ibitabo byinshi cyane, book 1, book 2 kugeza kuri book 10. So yanditse kuva mbere yuko Kristo yambara umubiri. Donc niho yatangira amateka ya gikristo, kuko ubundi amateka y'itorero ntabwo atangira Kristo amaze gupfa cyangwa Kristo aje ku isi, no, kuko Kristo yahozeho isi itararemwa. Nicyo atangira dusobanurira mu gitabo cye, tubwira ko Kristo yabayeho amateka isi itararemwa, donc yabayeho isi itararemwa, noneho nyuma yerekanwa ku mpera z'ibihe kugira ngo akize inyoko muntu. So niyo argument atangirana nayo kugira ngo yerekane ko inyigisho za gikristo atari inyigisho z'inzaduka, ahubwo Kristo yahozeho. Akoresha Bibiliya atwereka uburyo Kristo yahozeho, noneho hanyuma akaza kwerekanwa, akambara umubiri, akavuka, noneho nyuma agapfira ibyaha by'inyoko muntu. Icyiza nakunze mu gitabo cye nuko hari ibintu byinshi atwereka biri hanze ya Bibiliya ariko bihamya ko Bibiliya ari y'ukuri. Urugero, hari abanyamateka akotinga cyangwa se atira inzandiko zabo akazihuza n'ibyo we ari kutubwira ku itorero, kugira ngo yerekane ko uyu mugabo witwa Kristo yabayeho, yapfuye ndetse yazutse, kandi bigahamywa apana n'intumwa ze gusa ahubwo n'abandi bantu ndetse n'abanyamateka. Atira mu nzandiko z'umugabo witwa Josephus Flavius. Abiga amateka, Josephus niwe n'umuspecialiste mu mateka, mu by'amateka y'Abayuda cyangwa se the Hebrew history. So atira mu nzandiko ze, mu nyandiko ze, akatubwira amateka ahamye hanze ya Bibiliya yuko Kristo yabayeho, ibyo yakoze, ibyamubayeho byose. Akanatubwira muri make ku ngoma y'Abaroma, kuko icyo gihe nyine urumva kuva Kristo avuka, Kristo yavutse already, Abayuda bari ku ngoma y'Abaroma, donc bategetswe n'Abaroma. So atubwira no ku bami, akatubwira kuri persecution, itotezwa ryakorewe Abakristo, ibintu nk'ibyo. So atira kuri Josephus, umunyamateka utagize aho ahuriye na gikristo, ariko nawe ufite inzandiko ziduhamiriza ibyo Bibiliya itubwira. Akaza agatira kuri Africanus, nawe undi munyamateka, nawe hari ibyo atirayo, akurayo, akatwereka ko bifite aho bihuriye n'ibyo Bibiliya itwigisha. Ubundi ugiye kureba, iyo ugiye abize theology cyangwa abize apologetics, nuko iyo ugiye kureba niba texte ariyo, niba ugiye kureba niba ese Bibiliya gitubwira nibyo, ureba icyo Bibiliya itubwira, ibihamya byayo by'ubwabyo, ese iki gitabo kiduhamiriza iki. Warangiza kureba niba nta kwivuguruza kuri muri icyo gitabo, ugakubita hirya ukareba ese abandi bantu, ibindi bitabo, abandi bantu bakikije iyo Bibiliya bayivugaho iki. So nicyo Eusebius akora kugira ngo atwereke ko amateka Bibiliya itwereka, ibyo Bibiliya itwereka, hari n'ibindi bihamya hanze ya Bibiliya biduhamiriza ko ibyo twizera ari ukuri. So iyo niyo introduction. Nzajya nkoresha ko nshoboye sohore episode imwe buri byumweru bibiri kugira ngo mbashe gukora n'izindi nyigisho za Bibiliya, kuko ntabwo twakwiga amateka gusa, ariko muri make
tugiye kuzajya tureba amateka noneho y'itorero ryo hambere, turebe ese kuva mu mwaka wa 33 Kristo amaze gupfa kazuka gasubira mu ijuru, kuva kuri uwo mwaka kugeza yenda mu mwaka w'ijana byari bimeze bite, byagenze bite, nabahe bagabo babayeho noneho nyuma y'uko intumwa zose zipfa, ba Paulo, ba Petero, ba Yohana, ba Yakobo, nyuma y'uko bagenda byagenze bite, icyo bita apostolic succession, donc abasimbuye intumwa, abagiye mu cyimbo cyazo, abasenyeri cyangwa se bishops, bari bantu ki, bakoraga iki, bizeraga iki. Tumanuke tugende turebe ibintu byinshi cyane, turebe ibyo abakomerejwe mu Bangirikani no mu Bakatolike nk'uko nanjye nakomejwe. Hari kwemera kw'Nike cyangwa se Nicene Creed, ese byaje bite, kuki banditse biriya, kwemera kw'intumwa, ibintu nk'ibyo turebe. Hari icyo bita heresies cyangwa se ubuhakanyi. Hari abantu bazanaga inyigisho ziri hanze y'urufatiro rwashinzwe n'intumwa. Donc hari urufatiro rwashinzwe n'intumwa. Buri intumwa hari inyigisho, kuko intumwa inyigisho zazo ni Kristo wazigishirije, noneho amaze gusuka umwuka wera azihereza commission yo kugira ngo zigende zigishe cyangwa se zibwiriza ubutumwa amahanga yose, uhereye i Yudaya kugeza mu mahanga yose. So hari abantu bazanaga inyigisho zihabanye n'iby'intumwa zigishije, aribyo bitaga heresies cyangwa se heretics. Turebe ese ni gute icyo gihe intumwa cyangwa se icyo gihe itorero ryitwaraga igihe hazaga heresies, aribyo ngibyo by'inama yabereye i Nicaea, hakavamo Nicene Creed iduhamiriza ubutatu butagatifu n'ibyo twemera. Tuzareba n'ubutatu butagatifu, tuzabireba ese ubutatu butagatifu ubundi ntabwo ari ijambo riri muri Bibiliya. Trinity, ijambo Trinity cyangwa se ubutatu butagatifu ubundi tuzabireba. Umugabo warivuze ubwa mbere cyangwa se wazanye terime bwa mbere yitwa Tertullian, tuzamureba. Hari n'abantu bajya bavuga ati Bibiliya burya ni igitabo cy'abazungu bazanye muri Afurika kugira ngo badukolonize. N'ibyo byose tuzabireba, kuko hambere mu kinyejana cya mbere hari Abanyafurika bari Abakristo ndetse bagize influence kuko itorero ryagenze. Abo ngabo Tertullian ndi kubabwira, hari abantu benshi cyane, Cyprian, hari abantu benshi. Donc Afrika yari ifite Abakristo, sibyo? No mu byakozwe n'intumwa tuzabireba. Hari Umunyetiyopiya w'inkone Paulo, Filipo yabatije, sinkeka ko yarangije kwakira ubutumwa ngo agende aceceke birangire bipfiraho, ahubwo tuzi yuko Filipo akirangiza kumubatiza iyo nkone yo mu Etiyopiya yarakomeje itaha iwayo. So ntabwo yageze ngo iceceke, you see. So turashaka kureba tuvuge ese koko ubutumwa bwiza bwaje muri Afurika igihe habagaho exploration y'aba explorers bazaga mu 1600 na 800 bityo. No, ntabwo ari byo. Ubutumwa bwiza bwatashye cyangwa se bwari muri Afurika even before. Tuzareba nitugirirwa ubuntu bwo gukomeza, tuzareba Augustine, Saint Augustine of Hippo. Abanyafurika benshi cyane bari invested muri, bagize vraiment influence mu iyobokamana. Turebe ibyo twizera aho biva, turebe aho bihuriye na Bibiliya, turebe uko aba bagabo b'abanyabwenge bumvaga Bibiliya bayisobanuraga. Muri heretics tuzabonamo Arius, ariwe wavugaga ko Imana cyangwa se Kristo atari Imana, kuko Imana itabyara kandi Kristo we yaremwe n'Imana. Ibintu nk'ibyo bimwe aba bene data ba Yehova bizera, nabyo tuzareba. Turebe aho byatangiriye, turebe ese itorero ry'icyo gihe ryabyitwaye muri te, ese bihabanye n'ibyo Kristo yigishije gute, kuki tubyita heresies. Noneho nyuma nzababwira impamvu Eusebius wa Caesarea wanditse amateka atari saint, ntabwo ari umutagatifu. Kiliziya Katolike ntabwo imushyira ku rutonde rw'abatagatifu. Tuzareba impamvu. Nanababwiye ko hari undi Eusebius
Nikodemia, Eusebius of Nikodemia, ariwe wa wundi wabatije umwami Constantine arwaye yari hafi gupfa. Baratandukanye n'abantu batandukanye. Ubwo tuzagenda tubirebaho byose. Amateka y'itorero ryo hambere aratangaje. Tuzareba uburyo, tureba impamvu ese ku ngoma y'umwami Nero, murabizi, sinzi niba mubizi ariko nzabibabwira. Ku ngoma y'umwami Nero, uburyo abakristo batutejwe, bakabatwika, bakabicisha bulls n'intare n'ibiki byose, bakabakoresha nk'imuri zo kumurika muri salle de jeu nyine. Donc tuzabyiga byose, turebe ese n'icyo aba bagabo bari bafite kibemerera ko umuntu bamutwika ahagaze mpaka ashizemo umwuka ariko ntiyihakane Kristo. Ese iri zina ryitwa Kristo niki bari bararibonyemo? Ibyo byose tuzabyiga. Tunifashisha Bibiliya, of course. Amateka ya mbere y'itorero ari mu Byakozwe n'Intumwa. Luka niwe yanditse nayo tuzajya tuyasoma. Niyo tuzifashisha kureba ubuzima bw'intumwa nyuma y'uko Kristo agenda. Tubona Petero mu gice cya gatatu, igiceri cya kabiri cy'Ibyakozwe n'Intumwa, nyuma y'uko Umwuka Wera bamanukiye yigisha abantu benshi cyane. Hariya niho itorero evangelism yatangiriye. Ibyo byose tuzabireba, tugende tureba ese aba bagabo bizeraga iki. None ndashaka no kubabwira, hari ibintu bimwe itorero cyangwa se hari ibiganiro maze iminsi ndeba kumva cyane bene data bo muri Islam, kumva rakubajije ati tuburyo ibyo mwizera ntabwo ari byo, ni twebwe dufite inkuru nyinshi kuri Kristo, mwebwe hari ubuzima bwa Kristo tuzi mutazi, ngo hari aho yageze ngo ngakora akanyoni niba ari iki, ibintu nk'ibyo nyine. Donc utwo dukuru tutari muri Bibiliya bavuga ko bo bafite, ibyo byose tuzabibona. Ibyo bita Gnostic Gospels na Child Gospels, ibintu nk'ibyo tuzabibona byose, turebe ese kuki tutabifite muri Bibiliya, ese koko byaba ngombwa ko tubigira. Tuzanagera yenda tuzabona ibintu byinshi cyane. Ndakurarikira kugira ngo ujye ukurikira every time dusohoye aka episode, ugasharinga na bagenzi bawe. Nzajya ngerageza mbishyire ku buryo byumvikana, ariko ikigamijwe hano ni ukwamamaza Kristo. Ikigamijwe hano ni ukugira ngo dusobanukirwe amateka y'itorero rya Kristo, amateka y'uyu mugeni Kristo yironyeye, amateka. Donc dukomere mu byo twizera ndetse tube ready, twitegure gusubiza utubajije. Byarambabaje cyane ubushize hari ikiganiro nigeze kumva umuntu avuga ngo hari abapasiteri bo mu Rwanda, hari abapasiteri benshi cyane, ngo nabajije impamvu igitabo cya Barinaba, ngo ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Barinaba na Barnabas butari muri Bibiliya, ngo babure icyo bansubiza. Ariko kameme ni uko kenshi abakristo, twebwe ubundi abakristo dufite umugabo umwe witwa Kristo, ari nawe Imana yacu. Kristo Imana araryoshye cyane, tumuzeho byinshi cyane kuko twamubonye, kuko abasha kubana natwe, kuko abasha kuba umwe natwe. Biritubwira ngo ntidufite umutambyi mukuru utabasha kwihanganira intege nke zacu, ngo ahubwo kimwe natwe yabaye ubuzima nk'ubwacu, arababazwa, arageragezwa, agira ibiki byose, so abasha kutwihanganira. Donc dufite intimate relationship nawe itandukanye n'iyandi madini afitanye n'imana zayo. So Imana yacu ni Imana ibasha kwisanisha natwe, ni Imana iratwegereye, ibana natwe mu mibabaro, mu byishimo, ibyo twacamo byose Imana yacu ibana natwe. So Kristo wacu araryoshye cyane ku buryo biragoye kugira ngo uvuge ubwiza bwe uburangize, noneho nuburangize ujye hanze utangire uvuge ibibi by'abandi. No. So kubera uburyo tuzi Kristo mwiza, kubera ibyiza tuzi kuri Kristo, bidutwara umwanya munini cyane kubivuga. Donc ntabwo twabirangiza, so nta mwanya twabonera wo kuvuga ibibi by'abandi. Ariko icyo ngamije ngewe si ukugira ngo mvuge polemics, ahubwo ni ukugira ngo usobanukirwe cyangwa se werekwe Kristo, kuko nusogongera ukamenya ko uyu mwami agira neza, uzamuhamaho, kuko ukuri ni uko Kristo
niwe gakiza kacu. Umukristo cyangwa se Christianity, umukristo niwe muntu ku isi wizeye 100% ko afite ubugingo buhoraho. Nta rindi dini ndabona rimbwira salvation plan cyangwa se rimbwira uko inyoko muntu ikizwa. Usanga tujura hari ikintu kibura, ugasanga ntabwo bari sure Imana izagira impuhwe ku munsi wa nyuma, ariko twebwe noneho Imana yacu yagize impuhwe ndetse zihura n'ubutabera bwayo, byombi biba satisfied muri Kristo Yesu. So dushaka ko dusobanukirwa amateka y'itorero ryo hambere. Follow me in the next episode, tuzareba icyo uyu mugabo witwa Eusebius atubwira kuri divinity cyangwa se ubumana bwa Kristo. Ndashaka ko tureba icyo atubwira ku bumana bwa Kristo. Noneho tuzava mbere y'uko donc tuzabanza turebe mbere y'uko isi iremwa ese Kristo yari he. Noneho niturangiza turebe mu isezerano rya kera niba Kristo koko yariho, kuko benshi batubwira ko iyo abantu bagiye guhakana inyigisho za Kristo barakubwira ati oya burya Hebrew Bible cyangwa se mu isezerano rya kera Kristo ntawe tubona, ariko nzabereka Kristo mu isezerano rya kera. Hari n'abavuga ko Imana idashobora kwambara umubiri ngo igende nk'umuntu ku isi nk'uko Kristo byagiye. Nzabereka uburyo Kristo mu isezerano rya kera tumubonamo yambaye umubiri, mbereke ari kuri Aburahamu, ari kuri Yakobo, ari kuri Mose, ari kuri Yosuwa. Tugende tumanuke tugere mu bahanuzi turebe ba Yesaya, ba Yeremiya, Imana ningirira ubuntu, ba Daniel. Noneho turebe sasa impamvu Kristo yerekanwe ku mpera z'ibihe. Turebe impamvu ese kuki aterekanwe mbere akerekanwa ku mpera z'ibihe. Noneho niturangiza turebe noneho amateka nk'uko uhereye mu isezerano rishya ko byagenze, intumwa zose dukomeze na nyuma yazo. So mwakoze cyane kubana nanjye, yari introduction. Nizeye yuko uzakomeza kubana nanjye, kandi n'ubutumwa bwiza nk'uko bisanzwe tuzatuvuga. So Imana nibishoboza ndashaka kuzajya nkora episode imwe buri cyumweru, episode icyumweru cya mbere twiga Bibiliya, inyigisho za Bibiliya zisanzwe, and then next week tukiga amateka y'itorero ryo hambere. So again, ntabwo ndi theologian, ndi umukristo wifuza gusobanukirwa n'ibyo nizera. So Imana ishimwe cyane, wakoze cyane kubana nanjye. Umugisha w'Imana ukubeho n'abawe bose.